Nimvuga salamu alaikum, ibintu byenda byaka bigasanga biri gushya. Umva ukuntu bishya ibi bintu byaka gutya. Mvuga salamu alaikum, biraza kuba bikurikiye sinema igiye kuza. Wayibonye aha, hazamo n'imirabyo, imvura itaguye, karabaye. Na salamu alaikum, murabyumvise, haracyari Afriban Operation 5 kwa 5. Ndetse nangira filime yanjye nitonze. Reka turye isiriro, utangiye gutera simbizi, gusa ndababwira nitonze. Tangiye mu kagigi hasi iwacu kweli, kayiki baca gucunga abantu baratembera, gucunga urasasi bwa mbere mu gatondo ka kare. Buri umuntu ubyutse ugasanga arabyutse, yabyuka ugasanga abyutse yirukanka, avuga ati mu byajaguye. Niba atashonje, ari gushaka icyo afunga, gucunga inyuma yiwe hari basangiye ibisasi, karabaye. Arya aciye hakurya cyangwa ni hakurya iriya banga. Ubura gusa arasa ukwirukana, ugushishikara gusa. Dore mu cya kare kumenya ko byavanze, arangije arimo aramuhiga, arabanza bamwimura mukoro, manza yibutse ibya kera. Ibi bintu twari tunabizi, ngo umuginga agiye katari bunanshike. Niba agiye gukora ikintu mbaza, yananga gufungura ibya mu gatondo mukabyara, kandi basanga abantu babyutse mu gatondo bazaho ibyo kurya birimo, wasanga za imfungurwa ziri gucunga sha. Abantu bari ni mu bito ahangaha, ushatse n'ibijumba ugira gutyo ugasanga urimo unahundura ngo ciko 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 ciko, wiba nta muntu uhari ukureba. Nuko filime itangiye, nabwo na cyari kapitani 5 kwa 5, ndetse abakinnyi, ndetse free band team nibyo ra 5 kuri 5. Gucunga, dore gucunga uwo yabonye agenda arabirya, na nyina abiriye. Umusenzi ntabwo yapfa kubincuraho, ntabwo yapfa kubincuraho. Mu gatondo ka kare tukibyuka, muginga aragwa nshaka igwa, ariko ndabirya tu. Niba ari kurikiye ibicyo agiye kurya, niba ari ibicyo amukurikiye, numbaze gusa amagana amusenzi we genere nkwirukanka nta hari tasi, ugasanga naguye no mu biziba gusa nuko areba igihe wamereye. Ubundi unyirukanka nta turapfa iki, niba iki numbaze mukunda sha. Munyambura wa muginga, umunyambura gute rero? Uza amafaranga nataye ku muntu, mana yanjye, uza namusohokanye, uretse nkwereke ukazana imikino umuntu mwanya w'ibogari uzingo mwawe. Ni gute uzingo rujya kwambura bogari? Bogari ritangira kwiruka kandi ritangiye akazi. Bogari bajya mu bizima, bajya mu cyagororo, ibogari ngo barayita hasi. Urebe bogari hano irwanira umuntu, ntabwo nzi ngo ninde, gusa ni bogari. Ndagukubita Imana imareka nanjye nkwereke, manze nzinge azinge mu bisyogororo. Wa musenzi ntabwo uretse gatoya ntibari gupfa nde uze muginga amafaranga natakaje ku muntu. Senzi we, nawe uzi ukuntu ndimo ntanga akaya buri munsi, njyewe mba nanirukanka, ubu naronze ukagira ngira ngo indya neza zihari, njya wese ubona na cyambara neza, ukagira ngo hari n'impamvu. Ntiyabimaze, si yabimaze, niba icyamaze ntumbaze, ntiyabimaze. Ariko ndimo ndonda abandi batagata. Uzi impamvu nonze? Urayizi impamvu nonze wese? Impamvu nabyibushye muginga, uzi impamvu nonze? Urayizi impamvu nonze wese? Urayibona, uraza kumbarira, urambarira, bangwa mbabariye baza ukambwira wa mutwaye urankubise. Uzi ndi gutakaza ku buryo nakigura n'ibirato. Wa muginga no gutera umugeni, wa muginga ni gute ubyibushye ukagwa? Uretse ngo hano, uzi impamvu nonze? Uzi impamvu nonze? Yamazeho amafaranga yose, narya nkirya kubera umusenzi gusa turimo turarwanya. Wowe uzi ko njye nta n'ibirato nkigura. Masaha bwica gucunga, haza Kamariza. Urebe Kamariza iri yose, mama yangu, dore dinsi, dore ukuntu atembera mu gisagara, agenda acira. Niba arwaye ifumbi, ibi ndwara rwaba bituma acira buri munsi, cyangwa se barakinjije, ntumbaze. Hari ibintu bituma abakobwa bacira ko, sorry, abakobwa bakuze bacira, atari indwara y'ifumbi, ni akandi kantu. Ari kuri basutwa, ari kuvuga n'abandi bacira kuri bake. Yawe data yikanga mu karabaye, arabaza bari guserera. Urebe mana yanjye, nijisirayi karabaye, nama yangu, bari guserera. Umukobwa arabazi, abaza ari babiri mwiga, umwe avuga ati ngewe wa muginga wose amafaranga ngiye kunyamaza, ngiye uzi impamvu nonze, asigaye arya simbye, ukagira ngo hari n'impamvu. Uretse gatoya, wa muginga uzi impamvu ngewe nta birato nkigura? Ipantaro yanjye ahantu igeze urabona, sope najugunye, sinambaye izirabura. Ngo mara turi ngwino tujye kumaza, akunda ndakundane atubetse gute, ninambwire ukuntu nanjye ndimo ndonda, akajya akurikirana n'akantu nkawe. None se njye si inyamba n'umusatsi nakuyeho kugira ngo ntajye nsokoza, arati mwasaze cyangwa mwavangiwe mu buranga. Ndetse buriya hari ikintu mwe mutazi, arimo arisekera kugira utugogo tubiri, ugasanga turimo turakurwanira kandi turwanira mu bito ahantu, ndetse mu biziba barebana. Banga iki mwembi murimo murarwana imbere y'abantu bareba ngo basenze mwe nta n'isoni. Mwihangane, ndamuvugira kubera ko ntari kuvuga, ndumva akajwi kadasohoka. Abantu barana n'isoni, barwanira kuki barwanira? Karimo karaseka, njye kano ngashyize mu biziba kagahita nkakugira gutya nkaviringita. Barakwanga buri munsi agusohoka, reba ikanzu wambaye ukuntu ikeye, reba ibirato. You think say you dey one? Njyewe sinyambara neza uko areba amafaranga yanjye uyamara ngusohokana umuginga w'uruzingo, nkweka kuntwara gute? Nta soni gusa, ntabwo ntwara uruzingo sha, uruzingo rukamutwara umuntu. Abikoye cyane. Ruzingo rwamujyana. Iki si iki se wangu? Dore kuzinga rutumba, urebe, dore uruzingo rwabyinnye. Iki se? Mwese mwarasaze gusa. Amafaranga mwamaye mwarayamaye, ese nta byanjye nabahaga? Niba ari ibiki bahaga numbaze, ariko ni keya, ni keya. Ajya akabita bamata neza gusa, nabonye rwaye n'ifumbi. Ushatse banabyihorera. Mwese muri kwikinisha, mwarasohoka nkangasohoka nkajya kurya isi tayari. Kimwe cyaronze, iki nikigura inkweto. Reka dareba agapira dokashaje, umusatsi kakuye kujya kajya kagira gutya gasokoze ntigasokoze, bijya bigakora kajya gushaka amafaranga yo guhondagura umukobwa ubwo, ndetse nako ifite ka telefone, nta telefone matunze, yahiye yagiye. Faranga yanyu urayanyishyura, tubwire ukunda nde, urayamukunda nde rero? Musohokana ku musenyi, ku mazi shamana yanjye, tujya muri za nuza namagiye kubakinira poromosiyo abantu cyangwa data we agafaranga ujya kurya ukagera gu arya ni mavuga, ntabwo mavuga batarama amafaranga. Mwese naryaga muma bizu bizu, mbakubita bizu, njya bizu, njya bizu, ni tayari. None ntibyakava, ntibyaburagamo. Bizu yanjye ntabwo igura mwese uko wagize gute n'ukuntu nonze yamusenze mwembi. Guhera uyu munsi n'aya masaha n'uyu munota, nta n'umwe nitayeho. Mwese ndabakatiye mwokapfamwe. Uratwanze n'amafaranga yanjye yariye, njye sinonze. Sinyigura n'ibirato. None se ubona ngiye ngana gute? Ndimo ndabaye mukukuru, reba ndi kureshya nk'ipoto. Kera sinari mbyibushye. Reka basi reka kwidumbaguza, n'ubundi ni hahandi nayibwiyemo kare. Basi ndapfukamye, mbabarira, nakwinginze. Uri kurapfukana anaryama. Basi nanjye nyemera, bébé, bébé, basi amafaranga ereka nyemera basi umwe muri twebwe cyangwa twemerere twese. Arakaye ahangaha ni uguhita ngukubita ipiki cyangwa ishoka. Ni ukuri mbabarira basi, utware ngiwe, basi twara ngiwe. Arahitamo wonze cyangwa se ukize ufite agafaranga. Buriya kuburana nagutaye amafaranga, ibirato urambara, inkweto ndagura, kila kitu, agakanzu keza, usigaye ugira telefone. Uyu muginga nawe aza yirira yirira, yaronze yaronze kubera kwirira. Mwese nta nimwe nkunda. Umwe mukeneye akantu kamwe, hariho nyeneho pasiporo, taransiporo, impuzu zo kwambara, amavuta. Urumva mwe muri nko muri 15 bari aho ngaho nyine nkeneye akantu. Abakobwa b'iminsi bagize gutyo baraguka, nta kindi kintu akeneye, amavuta akeneye, agatike akeneye, kaki ka fondote akeneye, kurya ragu, urumva byose. Kandi buri mugabo yigura arahari, umusatsi tayari, impuzu umugabo yigura. Abangaba rero bari mu banyuma, ngaramusohokana akajya kurya iki burushete na salamu alaikum. Baragowe, bakapfa bakapfa gusa. Nabwe ni hayindi ndetse ni a free band team operation. I love you too much.